ugasanga umuntu w'umusore ari aho ngaho ari imbere y'abantu arimo arirahira ngo njye nakoze ubukwe mfite igiceri cy'ijana. Nuko ngo wikoreje imitwaro abantu, abantu bafashe igihe bakorera amafaranga yabo my friend, abantu basavinga amafaranga yabo, ukajya kumva ngo ngabantu wabateranyije fanta, urumva we wavunnye abantu. Ahubwo bagakwiye no kukwishyuza bagaterana ukishyura nk'uwariye umwenda wa banki. Oya, uwo muntu nawe wizeye iryo sezerano gutyo n'ushima Imana gutyo namukatira 15. Urangiza gushima Imana ni 15 kuko buri kugwamura abandi bantu urabuza abantu gukora. Ugasanga turabizi mu Rwanda ngo haba ikibazo cyo kugumirwa, ariko n'abasore babarokora benshi barimo baragenda bagumirwa kubera iki? Kudakora. Ugasanga umusore ari mu rusengero n'igihara cyaraje yirirwa atebeje, ari kwirukanka mu mashyamba ngo arimo arasenga Imana ngo arasengera, uzamutungisha iki? Jya mu kazi. Nk'abo ngabo ndi pasteri najya ngusohora nkujyana gereza. Ubu ngubu kuri kino gihe urasanga umuntu wibyariye umwana umwe n'urugero, mukuru wawe abyara abana 20. Ejo mu gitondo araza gukomanga ku rugi wawe ngo umwana yabuze minerevari. Can you imagine? We wabyaye umwe kugira ngo yige neza, kugira ngo umuhereze ibimukwiriye, utamukubita imitwaro yose y'umuryango. Urumva? Ugasanga wa wundi wabyaye veni ugiye no kumwikorerera iki imitwaro. Oya, buriya njyewe si ukukubeshya, uwampa nk'akazi muri ribu nkaba nk'apartment y'umuturage ukorera muri ribu gusa, njyewe ubundi nkajya nikubitira abakirisitu nkabahata igiti kabisa zigatinyana. Ikintu cya mbere nabahora umukristu nakubita wa mbere ni uyu nguyu. Dukurikiye gusezerano TV, mbashimire karimwe mudutera imbaraga zo gukora ibiganiro, kuko mudahari cyangwa se mutarebye ibyo twabateguriye natwe ntacyo twaba dukora. Reka mbashimire rero by'umwihariko, nshimire abantu bari mu bihugu bitandukanye, abari hano mu Rwanda ndetse no muri diaspora. Kuri kamera zacu rero turi kumwe n'umutumirwa, reka abanze atwibwire. Amazina nitwa Habineza Ernest, nkaba ndi umukristu, nemera Imana n'abantu bayo. Ndumva ibyo ngibyo, ndi umugabo ndubatse, mfite umugore n'abana, n'umwana umwe, ariko Imana yaramwishubije. Tubanze twihanganishe bibaho mu buzima, niko ubuzima waba uteguye, ntawe ugira wabigennye n'ubuzi impamvu. Ernest, mu buzima busanzwe tuge kuri umukristo, ariko se mu buzima busanzwe ukora iki? Mu buzima busanzwe ndi supervisor muri hoteli mu bintu bigendanye na housekeeping. Ubu ngubu nanjye ndakora nyine, ariko nk'umuntu ufite inzara n'inyota yo gutera imbere, ntago nkora ibi ngibi gusa, hari ibindi mfite nkora. Madamu nawe yari afite akazi nk'aka kanjye nkora, duhitamo ko umwe muri twebwe yicara akajya guteza imbere business y'urugo, kugira ngo byibuze nkomeze nkotane nkore, mfite undi muntu uri kunyunganira outside, hirya y'ejo azabe yanzamura nanjye mve muri ibi ngibi ndimo, nzamuke ngere ku rundi rwego. Uko nguko rero twafashe amafaranga makeya, madamu ajya kwiga, yiga ibintu by'imyuga, yaranize agarukira muri SFB, ntagaruko atize ngo ajye kwiga iyo myuga. Okay, aragenda ajya kwiga ibintu by'imyuga, yiga gukora inkweto, gukora amasakoshi, afite n'impano, agerageza gukora ibintu by'ibikomo abagore bambara mu ntoki mu majosi, akora ibintu by'amaherena, akora ni ibintu byinshi cyane twebwe dukora. Dukora inkweto z'amasandari y'abagabo, dukora inkweto z'abadamu nziza. Uyu munsi ntago byakunze ko mbizana, ariko wenda ubutaha twazabibereka nabyo. Mbega ni ibintu byiza cyane. Ubona se ari ibintu bishobora gutunga umuntu akaba yagira icyo yigezaho? Byamutunga, kuko kugira ngo atangire gukora nafashe amafaranga y'inguzanyo makeya, ariko yantunze mu gihe cyose nari ndimo ndahangana no kugira ngo nishyure ayo mafaranga, kandi narayarangije. Urumva ko rero ni ibintu bifite akazoza. Iyo niyo mpamvu mba ngira ngo abantu bose batekereze gukora. Nimba uvuga ngo ndacukura umwobo par example, uvuga ntago ngomba kuyarya yose, kuko hirya y'ejo nzatakaza imbaraga. Izi mbaraga nzaba ntazigifite ejo. Ndakora imirimo y'imbaraga, ejo bundi zizaba zashize. Iri foko utekereza ngo mu gihe za mbaraga zizaba zashize nzarya iki, kandi ko imbaraga zizashira nkeneye kurya.
Ernest rero nyirango wenda ubwo kugira ngo abantu babanze bumve ko ni ibyo ukora ariko wakomeje kwitsa kugukora ariko ngiye mbere yuko ikigano tukinjiyemo warambwiye uti hari ubutumwa nifuza guha abantu cyane cyane abakristo hari aho bwaba buhuriye n'ibyo bintu bivuze byo gukora buhuriye no gukora ni nayo ntuze wenda ni nayo teme yanjye nkunda kuganiraho ndagira ngo abantu bave ku kintu cyitwa amasezerano amasezerano kubera iki kandi amasezerano abantu benshi ariyo bubatseho Oya buriya njewe si uku kubeshywa uwampa nk'akazi muri ribu nkaba nk'apartment y'umuturage ukorera muri ribu gusa njewe ubundi nkajya nikubitira abakirisitu nkabahata igiti kabisa zigatinyana ikintu cya mbere nabahora umukristo nakubita wa mbere ni uyu nguyu umukristo wiringira amasezerano akirengagiza gukora tuvuge par exemple ufite imyaka 25 ufite imyaka 30-40 ukajya kumva ngo Imana yansezeranyije ngo kuzubaka itaje ukorera amafaranga 100,000 cyangwa ari munsi yayo cyangwa tuvuge na 200 da ariko ngo ugenda ni isezerano ryo kuzubaka itaje n'ose nta kwizera ugera se kuki wa muntu atabafite kwizera ko azayubaka Bibiliya ivuga ngo iki ngo kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye Aburahamu yagiraga kwizera kirirwa doda mahema ntanzu yubatse buryo yirirwaga yimuka akatura hangaha kongera gatura hariya ubuzima bwe buba kugenda abamba shitingi uri kumva ndagira ngo abakristo rero tuve mu bintu byo kugenda twizeye ko tuzakira tudafite ishingiro ribigaragaza ntago yemera ko umukristo ashobora gukira ntago byemera ashobora gukira hinduye imyumvire umukristo ushobora gukira bariho bakize kubera ko bahinduye imyumvire ngo ikikene nuko abantu bahindura imyumvire bayihindure baterera guhindura imyumvire gutya bave ku masezerano y'amahuri amasezerano y'amahuri bayaveho rwose dore impamvu ya mbere fata imyaka 45 merutse kuganira n'umuntu ejo bundi ni n'umuntu dukorana kambira ati ngiye Imana yansezeranyije ko ngomba kuzatura mu itaje kandi nzayibamo nkamuhembwa ngahesha mpembwa amafaranga ni mu 100,000 gutyo munsi uzatura mu itaje urya amafaranga ngana iki ku kwezi ugasanga byibuza savinze ya saving 1,000 teranya saving y'1,000 umbwira umuntu ufite imyaka 45 azubaka inzu ya miliyari ryari aje gusaba inguzanyo kuraho ntayizubaka uyi ntayazubaka azajya gusaba inguzanyo bazamuha amafaranga ngahe afite uwuhe mushinga bazamuha amafaranga ngahe kugira ngo byibuze yerekane ikintu azako ikintu atakoze afite imyaka ntiwize ntiwagize ikintu utakoze ufite imyaka 25 ntiwagikoze muri 30 ntiwagikoze ugeze imyaka 45 uracyategereje amasezerano ngo wabwiriwe ikanyarira ngo irusizi kuraho ayo masezerano ntazasohora ayo namahuri nuvuga ngo ntago yemera ko amasezerano asohora nemera ko amasezerano asohora ariko adependinga ku cyo gukora umuntu akubwire ngo urimo urakora neza nukora neza kubwira ati wenda Imana izakongeza umushahara nyuma yo kukongeza umushahara bizagenda gutya na gutya ariko hari ibitangaza abakristo bize ibidashoboka nje niko mbyizera rwose kandi ndi umukristo nanjye ariko nemera ko njye umuntu yizera agakora akabona inyungu z'uko yakoze none se warutanze urugero ndarwo kumuhemba 100,000 ukavuga uti niba asavinga menshi na saving note y'igihumbi uwo muntu kuki ugaragaza ko nta kintu azageraho mu buzima kugira ngo akigereho se birasaba iki none azahindura imyumvire namara guhindura imyumvire yere kwizera ibitangaza buriya biragoye ko umuntu ashobora kuza none aha ngaha ngakubwire ngo uzubaka inzu nka convention nawe icyo gihe ariko ubibwiwe nandi ubundi si umuntu ukubwiye ibyo bintu uwo muntu ukubwiye ibyo bintu wageze kuki wafite iki ahubwo abantu bagakwiye gutanga amasezerano bagakwiye kuba nka ba Bill Gates nka ba Chakima abantu tuzi ko bafite amafaranga nyine akaza batanga amasezerano ni Imana yatanga ndahubwiye anyuza mu bantu yanyuza mu bantu none se uri kwizera neza yuko countinga neza nge nibyo nkubwira ubare neza umuntu ahembwa ayo mafaranga azagira kuri emiliyari ryari usavinga inote y'1,000 nge ni ikiganiro nagiranye n'umuntu ndimo kumukebura ntavuga nti va kuri ayo masezerano
Imana sisezeranya abantu kugira ngo byibuze bagire icyizere cy'ubuzima bapfe batahe babeho bafite umutima ukomeye ko bazabaho neza bagendere muri icyo kigare nibarangiza bapfe bigendere wabyibaza hari abakristo benshi bapfa ugasanga rwose umuntu wari umuzi akubwira ngo Imana yansezeranyije imodoka Imana yansezeranyije ibi n'ibi ngibi ariko ugasanga neza umuntu agize gute arapfuye ejo bundi uramushyinguye ugahita wibaza ese uyu muntu ko twabwiriwe ibintu rimwe tukabibwirwa hangaha kapfuye bitabaye kereka nimba hari ahandi hantu bizabera atari ahangaha ikibazo cyo kiri kuri uwo mukristo cyangwa ikibazo cyo kiri kuwa muhanuri ibyo bintu ngero ndagira ngo ahubwe abantu sino kuvuga ngo umuntu yaraguhanuriye abantu bakura amaso ku kintu cyitwa amasezerano bashyira imbaraga mu murimo bakore nimba isezerano rihari byanga byakunda aba bakire bose hari bakize batanabwiwe n'Imana si ngombwa ko Imana iza ngo ikubwire ngo uzakira kugira ngo ubyizere ahubwo amaboko yawe n'ubwenge bwa ubushyire hasi ubukoresha ugire gute utera imbere ugasanga umuntu w'umusore araho ngaho ari imbere y'abantu arimo arirahira ngo nge nakoze ubukwe mfite igiceri cy'ijana ni ibintu bidashoboka kweri aho ngaho byashobotse ariko nanone yaragoye abantu ariko bakamuha amafaranga nuko wikoreje imitwara abantu abantu bafashe igihe bakorera amafaranga yabo my friend abantu basavinga amafaranga yabo ukajya kumva kumva ngo ngabantu wabateranyije fanta urumva we wavunnya abantu ahubwo bagakwiye no kukwishyuza bagatera nukishyura nk'uwari umwenda wa banki abantu ahubwo bakora ibyo bashoboye gukora ushobora gusanga ari Imana yamubwiye ko abantu bagomba kuzigora ariko ikizakubwira abo bantu rero n'ubuzima bwabo iyo bageze mu ngo bukomeza kudependinga kuri rubanda ku bandi bantu ukibaza Imana nimba isezeranya gutyo akaba ariyo masezerano itanga imbere yayo ayo ntizayana nayo nshaka rwose ufite isezerano rimeze gutyo rwose nashaka kureya mana oya nimba Imana yakubwiye kukora ubukwe jya mu kazi ushaka amafaranga wumvikane n'ababyeyi inkwano ushaka ibikoresho ugende ukora ubukwe nyine Imana irakubwiye ngo uzakora ubukwe mu gitondo wifata ujye kuvuna abantu abantu baguteranyirize bagushyire hariya imbere ngo uyu muntu donc ibyo nibyo bintu bikorwa n'Imana Imana sisebye abantu ubwo rukiri kutubwira nyene ngo rutonde rw'abantu bashafata igihe oya uwo muntu nawe wize iryo sezerano gutyo nushima Imana gutyo namukatira 15 urangiza gushima Imana ni 15 kuko uri kugomura abandi bantu urabuza abantu gukora ugasanga turabizi mu Rwanda ngo haba ikibazo cyo kugumirwa ariko n'abasore babarukora benshi barimo baragenda bagumirwa kubera iki kudakora ugasanga umusore ari mu rusengero n'igihara cyaraje yirirwa tebeje ari kwirukanka mu mashyamba ngarimo arasenga Imana ngarasengera uzamutungisha iki jya mu kazi nkabo ngabo ndi pasteli najya ngusohora nkujyana gereza ariko hari abavuga ngo nabakozi b'Imana ngo Imana yababujije gukora ngo baze ubwo bakora umurimo wabo Imana yabahaye akazi ninde wavuganye n'Imana ikamuha akazi yabwiye ko bagomba gukora umurimo wayo abo bantu rero usanga bose n'abavuga ngo Imana yarabatabaye ni babandi bahura n'ituro gusa ukibaza ese Imana itabara bavuga butumwa bonyine iyo Mana idatabara bakanishi ntitabara abayede ugasanga buri muntu wese witwa ngo ni umuvugabutumwa ni ubwiriza ko yatabawe n'Imana ukibaza ngo abandi batabarira aba yaratabawe se koko oya da ahubwo abo bantu ushanga aribo bashonje aba yaratabawe se abwiriza nta kenka yeragira nta kabotike nta karimo nta makaracuruza nta murima byukiraho azinduka ajya gushaka abasengera gusa nta guko ariko Imana ngi nshaka kintabara nimbi natabara gutyo kuntabara gutyo izabyihore ngenze kurya amafaranga yawe nindangiza njye guhagarara imbere y'abantu ngo Imana yarantabaye gute se akoze ibyo ngibyo abantu bakamuha amafaranga karya hari ikibazo kinini ujya kirimo rwose kirimo kinini cyane rwose ikibazo ni iki dore ikibazo kirimo rero ngiki urimo urakora ibyo ngibyo warangiza ukajya imbere y'umuntu ukavuga ko Imana yamutabaye uwo muntu wereka ko Imana yagutabaye nta kandi kazi umwere kukora we nawe aratekereza ko inzira zo gutabarwa ari ugutubura agomba gushaka iyindi sosiyete n'abandi bantu agomba kujya imbere gutyo none se twese nimba ari uko Imana itabara twese tukaba bavuga butumwa imirimo izakorwa n'abandi nimba ntago wewe wemera ko abantu bagomba kujya mu murimo w'Imana bajye mu kazi gusa se abantu bakore niba bazavuga ubutumwa abantu bakore
Mose ko yadodaga mahema burya ntago yavugaga ubutumwa. Wigeze ubona Yesu agenda agafata abantu bari mu nzira badafite icyo bakora ngo nimuze mu bintumwa zanjye? Yabakuraga ku mazi, abandi akabakura mu mirima, akabakura mu kazi. Yabakure mu kazi ari nabari yareho harije yende Imana yaba ati muve muri aka kazi mukora muze mu nkore. Nge ntago mbyumva. Ntago mbyumva rwose, sinzi impamvu, sinzi wenda hazabone ku muntu azabinyumvishe neza, ariko nge ntago mbyumva. Uburyo ki utagomba gukora ukavuga ko Imana yagutabaye, noneho nimba Imana itabara icyo igatabara abantu bafata mikoro babonana n'ituro gusa. Ese abadakora uwo murimo batabarirwa he? So ntago umuntu ashaka kuza kumva ukomeza kwitsa kwitura akagira ngo urimo urarwanya amaturo. Amaturo? Njye buriya n'uwampa urusengero aho Imana yazarumpaye. Cyangwa wenda nkaribika rumwe. Uwampa urusengero njyewe. Nta muntu nazaturisha. Kuki se uvuze ko ari kuki uvuze ngo icyago haribe kabarirwa? Kuki? Oya, abo bantu bose bafite ibyi bashingira ku bintu nk'ibyo ngibyo najya mbafunga. Wajya ubwiriza wavuga ko wakoze ubukwe nta n'ijana ufite, buri muntu wese wagutwerereye ay'umurengera ukamwishyura, utamwishyura bakagufunga. Utamwishyura bakagufunga rwose. Mu butumwa nge nigeze kumva uratanze aravuga ngo hari urutonde rw'abavuga butumwa, ndagira ngo bavuga butumwa none ubasobanure neza kugira ngo abantu baze kubakurikira. Njye umuvuga butumwa wa mbere na hati giti n'uwo muntu wigisha ku masezerano, akazana ibintu byo gutanga amasezerano menshi atazanasohoza. Uri kumva? Nawe ukabyizera ngo uhawe iryo se uwo nguwo namukubita nkanamwohereza gereza. Undi muntu wifata akajya gushima Imana ngo yakoze ubukwe afite igiceri cy'5 gusa, uwo nguwo nawe namwohereza gereza nkamukubita kabisa. Abo bantu rwose ntago nabihanganira cyane. Nta numwe nakwihanganira kabisa. Kubgawe noneho wenda umuntu wumva ukwiye gukora umurimo w'Imana cyangwa se ukwiye gukora ubwo umuvuga ubwo umurimo w'ivuga butumwa, ninde nono? Kuko iyo yose ntago tuzabaho tudafite ntago batubwiza. Ntago tuzabaho tutabafite. Ariko ngiye umuntu nshaka akakora uwo murimo ku giti cyanjye. Ni umuntu udatunzwe nabyo nk'uko bavuga ngo bagomba gutungwa nabyo. Njyewe mbanze ngire business ibasha kuntunga. Nkuko mbanze ngira ibintu bibasha kuntunga. Nimara kuba mpaze ntunze banjye nta kibazo bafite, nindangiza njye no kugaburira b'inzu y'Imana. Nategereje ko uyu mugabo azaza kungurira ipantaro, nategereje ko azangurira essence. Uri kumva? Nzi neza yuko nzagera iwanjye nkigaburira, narangiza nkajya no kugaburira abandi. Abakene mfite nkagira n'icyo mbafasha. Bibiliya ivuga ko niwe batubigemo iby'umwuka tugomba kuba bibamo iby'umubiri. Uravuguruza Bibiliya se? Ngo batubibyemo? Igihe batubibyemo iby'umwuka. Niba ngo igihe batubwiye ijambo ry'Imana. Natwe dukwiye kuba gukora kuri bwa butunzi bwacu tukabaha nk'ituro. Ni Bibiliya ibivuga. Ni Bibiliya ibivuga. Tugomba gufata ibintu byacu tukabibahereza. Tukabaho kugira ngo batungwe nabyo. Kuko nabo badutungisha iby'umwuka. Nge rero ntago numva kimwe n'iryo jambo. Hari amagambo buriya yo muri Bibiliya igenda igira imvugo z'abantu ikagira n'imvugo z'Imana. Ahubwo abantu bagomba guhishurirwa neza bakabanza bakamenya ngo ese iri jambo birakwiye ko ari ryo ngenderaho ngo nuko riri muri Bibiliya, ukabanza ukanabyumva. Bibiliya nk'ubu yaravuze ngo mubyare mwororoke nk'umusenyi wo ku nyanja. Ariko se nimba yarabivuze ikabibwira b'icyo gihe, wahita uhamanya nabyo ko nawe ugomba kubyara abana miliyoni? Ubungubu kuri kino gihe urasanga umuntu wibyariye umwana umwe n'urugero, mukuru wawe abyara abana 20. Ejo mu gitondo araza gukomanga ku rugi wawe ngo umwana yabuze minerevari. Can you imagine? We wabyaye umwe kugira ngo yige neza, kugira ngo umuhereze ibimukwiriye, utamukubita imitwaro yose y'umuryango. Urumva? Ugasanga wa wundi wabyaye veni ugiye no kumwikorerera iki imitwaro. Iryo jambo surahita urigenderaho. Hari igihe Bibiliya ivuga ibintu ibwira bigihe runaka bitewe na situasiyo uko ihagaze kuri icyo gihe. Bibiliya buriya yabivugaga biriya bintu igihe umutambyi yari atunzwe no kuba ahera adasohoka yirirwa asabira abantu. Ni koko uriya muntu yari akeneye kurya. Ariko ubu ngubu umuntu arajya mu rusengero rimwe mu cyumweru.
arajya mu rusengero kabiri mu cyumweru uwo muntu birakwiye yuko atungwa n'amafaranga y'abandi kubgayo ko izi nyigisho arizo zigezweho cyane izi nyigisho arizo zigezweho abavuga butumwa birwa bavuga ko batabawe bagize bate ku ma social media nibyo byuzuye mu nsengero nibyo birwa uwo muntu nge watabawe rero nawe mubonye namuhata igiti uwo wirirwa avuga ko yatabawe nakubaza watabawe niki ufite ni igiki cyagutabaye ukitoruga hagarara hariya ngo ngenda mu modoka bankodeshereza inzu ibintu taguze ibintu byavuye mu maboko y'abandi hari nabicuza nyuma bakavuga ati amafaranga twatanze hariye ese ubundi wenda tuve muri ibyo ngibyo kuki uvuga uti wago ubushobozi bwari buke nibwo ibyo ahubwo wasenze imana none higahindura imyumvire yabo aho kugira ngo uje kwitabaza izo nzego ntago muri makeya ikintu buriya mba ngambiriye ni ukugira ngo umuntu wese ukora ikosa nk'iryo ngiryo arihanirwe n'amategeko abantu bamenye gusenga Imana batavangira abandi batavangira abanyarwanda batavangira urubyiruko ugasanga umuntu harakaza atakora ntago wize nta mwuga runaka ufite urabona ikirakuka cyangwa ukavuga ngo Imana yagusezeranyije kuzaba umuyobozi ese uzayobora hehe muri no vizio urumva ibyo bintu ukumva ni ibintu biri mu mutwe w'umuntu ngo nyamara njye Imana yambwiye ko nzayobora tu ugatangira ukambara ikote ugatebeza ishati bibiri ukayitwara hanga ukitwara nk'abayobozi ukabutegereje ko igihe kizagera ukayobora iryo sezerano ntaririho abantu banarize bamenye nyine bafata icyerekezo urifuza ko ahubwo leta ikwiye gukurikirana abantu birwa bavuga ikwiye kubakurikirana buriya no mu rusengero hakwiye kuba umuntu ugomba gukurikirana ibintu byigishwa gukurikirana umuntu akamenya umurongo abantu bakwiye kugenderaho n'uyu nguye ese ibi bintu birubaka abantu cyangwa birabagusha ibi bintu biratanga icyerekezo ku rubyiruko cyangwa birarukubita hasi ari byo ujya kumva abantu bamwe babona ibyo bizeye bitabaye bakongera bakarindagirira mu bindi ngo barasenga ngo ubwo ni karande kuko ubonye yataje itaje ukabona wa mudamu ntaje ukagenda ugahita urindagira burundu ngo ubwo ni karande ukajya gusenga ngo bagukureho inyatsi inyatsi ntayibaho inyatsi ubundi njye ukuntu nyifata si ngombwa ngo wizere nkanje sibyo wenda ufite uko wizera ariko uko wizera uko ariko kose numba ubona kutakuganisha ku iterambere uko kwizera kurapfuye inyatsi njye ukuntu nyifata mfata ko ari imyitwarire mibi ababyeyi batubyara baba baragize ahashize izo ni karande izo nizo karande ni ukuvuga ngo nimba umukire arabyara abana be babiri akabarihirira ishuri bakiga akabateza intambwe bagatera imbere ugasanga wa wundi abyaye abana umunani wenda hize mu umwe uwo wize agomba kwishyurira ba bandi barindwi basigaye namara kubishyurira n'ubuzima bwabo nibutanagenda neza bazaza kumukomangira ko bakeneye kawunga urumva wa wundi nawe azabura ubwinyagamburiro bitumaho aguma hasi najya ashaka gutera imbere ya migozi yahashize imuzirike izo nizo bita karande ubundi ngizo nizo mfata nka karande n'ese umuntu ntakwiye gusenga kugira ngo ibyo ngibyo byo bivaho ntago byavaho ikintu kigomba gukuraho ibyo bintu byitwa karande aho urubyiruko rugeze ni ugutangira kumanajinga icyerekezo cyabo cy'imbere n'abana babo ni ukuvuga ngo nimba ugeze aha ngaho ukabubona ko iwanyu urubyaro rwinshi rwabakenesheje rugatuma abana bamwe barwara imvunja abana bamwe batiga wowe byara bakeya ubashije kubonera ibintu ibyangombwa bige nabo babyara abandi bakeya gutyo ubuzima bugende bugira gute buhinduka nta gushobora icyo kugisengera ngo gishoboke mbega muri make turimo dusoza urumva urubyiruko nirwo rukwiye guhindura iyo myumvire nirwo rukwiye guhindura iyo myumvire kuko ibyo bintu bya karande nirwo ruri ni byagize ingaruka ku rubyiruko ariko urumva iyo karande urubyiruko rushobora kuyica none ahangaha uhereye none ukavuga ati njyewe wenda nzabyara abana babiri cyangwa nzabyara umwana umwe kuko niwe nzabasha kwishyurira ishuri uwo mwana ukamwishyura ishuri ukamuha uburere n'uburenganzira bumukwiriye nawe ukamutoza iyo nzira
nawe akazabigenza atyo bitewe n'ubushobozi uko buzaba buhagaze. Urabyumva, tuzashiduka isi yacu itarimo izo ibyo bintu bita karande. Ariko urumva ukuntu ari bibi ukubuvukana n'abantu barindwi wagira amahirwe ngo urakize, nabwo nuko uguze moto ukumva ugiye kurihira ishuri ry'abantu barindwi. Urumva, ushyireho n'umwana wawe umwe wabyaye, si ukubarihirira gusa, uzoherezayo n'ubugari. Urabyumva, usange nawe uri kugerageza kugira ngo uzamuke, hari pressure, ujya guhaguruka basubiza hasi, ujya guhaguruka bakandira hasi. Niyo ubundi urumva yatariyo karande. Ngaho umbwiye karande se urumva ari iki? Nibyo ngibyo. Ni ibintu bitugeraho bitewe n'uko iwacu bitwaye. Ugasanga ubyaye abana nta n'umushyize ku ishuri, ubagaburiye ibijumba n'ibishyimbo, imbaraga zawe zirashize kuko wari utunzwe n'imirimo y'imvune. Ubu utangiye gukenera kutungwa nabo kandi nabo ntacyo wabahaye. Izo ni karande, ukabona nyine babaye imbesira abantu bari aho ngaho gutyo gusa. Abari badukurikira rero muri iki kiganiro twajyanye na Ernest, ngira ngo mwabyumvishe ko yakanguriraga abantu gukora aho kugira ngo abantu birwe mu nsengero barimo basaba amasezerano amenshi. Oya, amasezerano bayaveho, amasezerano rwose bayaveho pe. Nta sezerano rihari umuntu ugusezerana kuzubaka itaje nabanza guha akazi. Ariko aya n'amasezerano ashobora gusohora. Nose umuntu aguhaye isezerano ukagenda ugakora kugira ngo uryasezerano uzarigeho, ntabwo hari ikibazo. Nagusange mukaza guheremo isezerano cyangwa se akurangira icyo gukora byibuze. Nubwo ngo isezerano wemera nuko umuntu akuyobora mu umuntu nakuyobore mu murimo. Wenda isezerano ushobora isezerano ry'ibigendanye n'ubutunzi, ubundi njye ntabwo njya ndyemera. Nta sezerano ntaryo, ubutunzi buva mu mbaraga zo gukora. Uzi ko na Bibiliya ivuga ngo muzatura mu mazu ngo mwiyubakiye, ngo muzatungwa n'imirimo y'amaboko yanyu, muzatungwa n'imirimo y'amaboko yanyu, ngo muzarya kuko mwiyushye icyuya. Noneho urashaka, oya ntago byabaho. Reka dushimire abari badukurikiye, ngira ngo mwabyumvishe ibitekerezo bya Ernest, kandi ngira ngo mbasabe rwose muzaduhe namwe ibitekerezo byanyu ko mubyumva hasi muri comment, kugira ngo nibiba ngombwa tuzanagaruke yongere atuganize akurikije ibitekerezo byanyu. Ernest, turagushimiye kuba umwanya wawe waduhaye. Murakoze cyane. Reka noneho utange contact yawe ku muntu utabashe kuyikira, kugira ngo uzagukenera ndaba yaguhamagara, n'ukeneye kugira ngo umwigishe byanyu by'ubukorikori nabyo aba yaguhamagara. Turakora, dukorera Ikinyinya, nimero yanjye ni 0786496090. Umbuze wambonera kuri nimero ya 0785333546. Abarokore dukunde gukora, yego dusenga Imana ariko tunakunda umurimo. Murakoze cyane, ndabashimiye ibiganiro byacu byo birakomeza.